Red Blue JD. Byiza kuri mwese mukomeje kubana natwe ndagushimiye cyane kandi we wahisemo gukurikirana ibiganiro bya RDDC binyuranye uyu akaba ari umwanya mwiza tugiye kubana mu kirungo cya Life Tips cyangwa amahame y'ubuzima naho nge ndi Bruno Gashakamba mbere yuko dutangira tukajya kure nyemera nkubaze ikibazo cya mbere mu buzima bwawe ubayeho gute ese ubayeho mu buzima wumva bwagira icyo bufasha abandi niba ari yego ni byiza cyane ariko ku rundi ruhande niba wumva ari ntacyo wabafasha urabura iki bipfira he ese bivuza ko isi yo mu bihe bizaza yabaho abantu bameze gute bafite iyihe myitwarire kuri wowe bumva yaba inogeye isi yagira byinshi yigezaho akenshi usanga hari ibintu bisa nk'ibitangaje imiryango y'iki gihe cyane kandi mu gihe byaba bikomeje bityo ugasanga bishobora kwangiza ejo hazaza h'umuryango nyarwanda cyangwa se umuryango muri rusange reka duhere ku bana cyane ko ari umusaruro w'urukundo hagati y'abashakanye ndetse n'abakundanye by'igihe kirekire bikaza kugera igihe bakumva ntibagomba gutana bagomba kubana ubuziraherezo umwana ni umutware akaba n'ishema ry'umuryango ariko kandi aha aba bana twabaza niba ababyeyi banyu babayeho uko mubyifuza ese ni iki mumafatiraho urugero rwiza ubwo ni ikibi murakizi hanyuma nyuma yo kureba ibibi ndetse n'ibyiza ubigeraho ibyinshi ni bihe niba ari byinshi byiza n'amahire ariko niba ari byinshi bibi aho hari ikibazo kandi gikomeye cyane ku babyeyi namwe mukwiye kugenzura neza niba ubuzima mubayemo hagati yanyu mwembi ari bwiza ku buryo bwaba urugero rwiza ku bana banyu niba mwaragiriye umugisha wo kwibaruka abana mukunze ndetse bakaza ari na benshi kandi mushoboye kurira n'amahire ariko ayo mahirwe mwagize mwagakwiye kuyakoresha n'ubundi mubaha uburere bukwiye ariko mwihereye ku kwitangiraho urugero ibi bireba buri wese waba ufite amashuri waba utayafite waba warigeze kurikandagiramo waba utarigeze kurikandagiramo waba uri umukire waba uri umukene waba ukomeye bingana iki ibyo ntabwo bikuraho kuba abana bawe hari ibyo bagomba kukwigiraho byiza cyangwa ibi bitewe n'uko ubitwaraho mu maso yabo ariko nyuma y'ibyo byose hari ibintu usanga bye rimwe na rimwe birengagiza kandi ari byo abana bababonyeho nk'urugero urugero rimwe na rimwe usanga hari ababyeyi batabamuye agacupa cyangwa se reka dukoresha inzoga nyinshi ku buryo zirenga igipimo zikagera ku rwego rwo kumugenzura ugasanga umubyeyi w'abana batatu ariyandarika ariko nyuma y'ibyo byose ugasanga iyo bigarutse kuri ba bana banyu mwibyariye batangiye kugera mu gihe cy'ubugimbi se cyangwa cy'ubwangavu batangira gukora nk'ibyo mukora mukabareba nabi yemwe mukanabuza kubikora kubera ko mubona ko ari bibi bidaheshishe mu muryango ibyo yego ni kimwe zeru ikipe yawe yakinnye umunsi se sheri yego cyane kandi turimo gutsinda bikaze ariko waba wibutse kujya kuri banki kwishyura fagitire z'amazi n'umuriro ayayaya sheri nabyibagiwe reka ariko mbikorere hano ngo hano banki yimukiye iwacu se ndakubwiye ngo ni akanya gato nkaba ndabirangije imisoro se yo nayo n'uyu munsi harya ntacyo mpumuro tumwe gusa birashoboka se urabona ishami rya banki rifunguye iki gihe ra sheri ntugire impungenge byose nabikoreye kuri internet banking ya BPR Atlas Mara byarangiye kera kera internet banking ibyo ni byo byiza BPR Atlas Mara ikugezaho uburyo bworoshye kandi bwizewe bwo kohereza amafaranga cyangwa kwishyura serivisi zitandukanye utavuye aho uri akarusho kohereza amafaranga mu zindi banki avuye kuri konti yawe ya BPR ukoresheje internet cyangwa telefoni igendanwa nako kanya banki yawe amasaha 24 kuri 24 iminsi 7 kuri 7 banki yawe ejo heza heshishe mu muryango ibyo ni byiza cyane rwose ariko si wowe iyo uri umubyeyi ugakomeza ukabikora uba wumva urweshe mu muryango hanyuma si ubwo urugero rwiza cyangwa uburere bwiza ubutanga bwo ni ubuhe
kandi ifuza ko umwana wahinduka ariko nawe ukabutarahinduka. Ese ushobora kuba wabuza umwana wibyariye gutaha amasaha y'ijoro avuye mu kabari? Ese iyo ubuze umwana wawe gutaha amasaha y'ijoro avuye mu kabari, nuko ubu bikomeje koko? Ubona ko ari ingeso mbi cyangwa nuko ugira ngo mutazagonganira mu kabari, ndetse rimwe na rimwe akaba yanakubona mu yindi shusho umugore cyangwa umugabo wawe atarazi, kandi mu gihe yaramuka yimenye mushobora no gutandukana? Ese niba ubona ari bibi, kuki utabireka? Nuruhe rugero rwiza wumva uri gutanga rufasha abana bawe? Ese utekereza ko mu gihe umukobwa wawe yashaka akagira akahukana asize imyitwarire mibi yajyanye mu rugo rw'abandi kandi yarayikuye iwawe abona nta kigutwara, utekereza ko bishobora kuzagushimisha? Kugeza ubu ikibazo dukomeje kwibaza cyangwa buri muntu wese yakwibaza ni ukwibaza uti, ni gute basi wagerageza guha abana bawe uburere nyabwo kandi bukwiye? Ese iyo wifuza ko abana bawe bagira umutima mwiza udafite batakubonanye, ubwo uba wibaza ko bawukurahe? Niba wifuza ko abana bawe bazavamo abantu bakomeye kandi b'ingirakamaro mu maso ndetse n'imibanire yabo na rubanda, ukwiye kuba intangarugero mu bintu byose ukabikorana ubushishozi kandi neza mu buryo bunoze, kuko akenshi abana bacu cyangwa banyu bita cyane ku by'ababyeyi bakora ndetse n'ibyo bavuga, kandi ukwiye guhoza mu mutwe ko abana ari bamwe mu bantu byoroshye guhindura ibitekerezo bakabigira nk'iyamenda kuka. Urugero, niba abana bakuze babona ukubita mama wabo mu gihe hari ibyo mutumvikanyeho, abahanga bavuga ko mu mizo ya mbere bazabanza bakwange, yemwe nibegereje uru batangire barwanirire mama wabo rimwe na rimwe banagukubite, ariko kera kabaye ubwo nabo bazabageze mu ngo zabo nabo ntibumvikane n'abo bashakanye, hari igihe amahitamo yabo ya mbere azaba ari ukurwana n'abo bashakanye, kuko ikibazo ni uko bapfiriye mu iterura. Ikindi kintu ukwiye kumenya ni uko ukwiye kuba inkoramutima ku bana bawe, ukabaha urukundo rwinshi kandi rwose ushobora gutanga, kuko icyo gihe uzaba ubaye urugero rwiza nabo bazarugaragariza abandi. Gerageza kubaganiriza kenshi gashoboka ndetse ubatege amatwi nabo wumve ibitekerezo byabo kandi ubihe agaciro. Ikibazo kugeza amagingo yakiriho kandi gikomeye ni uko usanga ababyeyi benshi babikora gusa mu gihe abana babo bakiri impinja, cyane cyane abagabo, ariko uko umwana agenda akura akaba uwa nyina, gusa umugabo akagenda agaterera iyo akaba yibereye aho nta bundi busabane ashaka kugirana n'umwana we ngo hato atazamumenyera. Nyamara ubusi wo muti wo kwirinda icyo kibazo, mu gihe kandi uhaye abana bawe akanya kugira ngo muganire, gerageza ubaganize ku bintu bitandukanye bikwiye kwirindwa kugira ngo bitazabagiraho ingaruka mbi, ndetse ukanabasobanurira izo ngaruka izo ari zo. Cyane ko nk'urugero ku bana b'abakobwa bakomeje guta amashuri mu Rwanda kugeza ubu, twakwifashisha nk'imibare itangwa na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, aho ivuga ko mu mwaka wa 2016 abana b'abakobwa bari hagati y'imyaka 16 ndetse na 19, icyo gihe abagera ku 17,500 bari bamaze guterwa inda zitateguwe. Ibi kandi byabagizeho ingaruka zitandukanye zirimo no kuva mu ishuri. Urumva ko udakwiye kumva ibi nk'inkurumbarirano cyangwa ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo runaka, ahubwo nawe ukwiye kugira uruhare. Uruhare rwawe rurakenewe kugira ngo ntubigire iby'abandi uyu munsi, kuko ejo uwawe nawe ushobora kumwumva mu yindi mibare izatangazwa. Bigire ibyawe kandi utange uburere ku bana bawe ndetse n'abatari abawe, kugira ngo dukomeze guha ingufu ejo hazaza heza h'u Rwanda. Mugire ibihe byiza. Red Blue JD.